dore uyu nguyu aturutse i Kigali mu gitondo cya kare aje guhobera igiti, mwabona bakize, dore cya giti ngiki. Mwagiye mubyumva kenshi, ni imvugo zagiye zikunda kugarukaho, abantu bakavuga ngo hari abantu bamwe na bamwe baturuka mu gace runaka bashobora kugenda bagahobera igiti mbere yo kuva muri ako gace kugira ngo babashe kubona amaronko cyangwa se business bagiyemo zibashe kubahira. Bikaba rero ari imigenzo, ni imigenzo cyangwa se mite. Turaza kugera ku musozo w'ikiganiro twibaza ngo ese ibi bintu birakora? Ese ni bamwe bahobera icyo giti bigakunda? Ese uretse iyi migenzo hari indi migenzo tuzi nayo abantu bakunda gukora kandi bamwe bakayizera ko ishobora kuba yaba igisubizo runaka mu gihe bishobora kuba atari ukuri? Turagira ngo tuganire nawe, ukande kuri subscribe, like and share ndetse no muri comment niba hari indi migenzo uzi abantu benshi bakunze kugaragaza imigenzo ya Kinyarwanda, nawe uyidusangize. Ariko tuze gusoza ikiganiro tuvuga tuti ese ibi bintu birakora? Mbere yuko tujya kuri icyo gisubizo tuza kwiha, nyemerera tubanze turebe indi migenzo imwe n'imwe. Harimo imigenzo abanyarwanda bakunda gukora, cyane cyane abakuze, bagafata umuravumba, muzi igiti cy'umuravumba bakagitera mu murima w'imyaka. Amerutse gusura isambu y'umuntu ahantu mbonamo umuravumba, ndabaza ndetse kucyera umuravumba hagati mu murima. Ubundi akenshi tumenyereye gusanga ibiti babiteye nko ku muzenguruko, ibiti bivangwa n'imyaka cyangwa se ku miringoti, ariko murame igiti kimwe rukumbi cy'umuravumba. Ndamubaza ndetse iki giti kuki kiri mu murima wawe? Arambwira ngo iki ngiki ni ugutsirika umurima wanjye kugira ngo batazawuroga. Ugasigara wibaza ngo ese umurima bashobora kuwuroga imyaka yari irimo ntiyere, ubwo burozi ariko bukaba bwatsirikwa nuko hateyemo umuravumba? Iyo myizerere nawe ni kubyumva? Ese iyo myemerere ni kubyumva? Hari icyo ngicyo cyo kuba wateramo igiti mu murima uri gutsirika, ariko turaza gusoreza ku kintu kivuga ngo aba bantu bavuga ko ngo bahobera igiti, bagahobera igiti, bamara kugihobera ngo aho bagiye guhahira bakabasha kubona amafaranga, ngo niyo mpamvu ngo bakunze kugira amafaranga. Ibi bintu byaba ari byo? Hari ahandi nabaho nk'urugero, murabona ahantu mu karere ka Kayonza hari abantu bakunda kwita Kawangire, bahise izina bita ngo ni ku Kishaba, ngo ni ku giti cy'ishaba. Igiti cy'ishaba ngo ni ahantu ngo nk'umuntu wagumiwe ngo ashobora kugenda agahobera icyo giti, ngo yamara guhobera icyo giti ugahita abona amahirwe yo kubona umuparteneri cyangwa se uwo bafatanya kubaka urugo, ngo agahita yubaka. Iyi migenzo, iyi myizerere, iyi mitekerereze, ibi bintu birakora? Hari indi migenzo nabamo nk'urugero, ngo iyo umuntu warose yakutse nk'amenyo, mukunda kubyumva, mukarota ukuka amenyo. Babibwira abantu mwarose mbona nakutse amenyo, abantu bati musenge, ati buriya mu muryango hari umuntu ugiye kwitaba Imana. Wahuza inzozi n'ibyo umuntu yarose ugahita wumva n'icyo n'uburyo babisobanuye. Wahuza inzozi n'uburyo babisobanuye ukumva n'ibintu bidasobanutse. Ese wowe ibi bintu urumva birakora? Ngo warose akutse amenyo, wabwira umuntu bati mu muryango hari umuntu ugiye kwitaba Imana. Hari indi migenzo nababwira, harimo umugenzo nko iyo umubyeyi atwite hanyuma bakamubwira ngo kirazira kureba mu ndorerwamo, uhereye muri miruwari, cyangwa ngo bakaba bamufotorera nko muri miruwari, ngo bishobora kugira ingaruka mbi ku mwana atwite. Se kureba muri miruwari? Ndibuka kera turi abana baratubuzaga cyane kureba muri miruwari cyangwa se mu kirori cyangwa se mu ndorerwamo, ngo iyo urebye mu ndorerwamo ngo uri umwana ngo iryo joro munyara ku buriri. Iyo nayo ni mite cyangwa se imigenzo cyangwa se niba nabyita imyizerere. Ibi bintu birakora? Birakora? Niba umuntu ashobora guhobera igiti avuye mu karere k'iwabo, yamara guhobera icyo giti ngo ahagiye business ze cyangwa se ibikorwa agiyemo bikamuhira, bigenze gutyo hari utabikora? Ibi bintu birakora? Turaza gufatanya gufata umwanzuro ku musozo w'iki kiganiro. Hari undi mugenzo, hari indi mite ivuga ngo iyo nk'imbeba ziriye imyenda, ukabyuka ugasanga ngo nk'imbeba zariye imyenda. Mu by'ukuri ni ikintu kidasanzwe, kuko imbeba zikunda kuba ubundi ahantu hari ibiryo. Niba ufite imbeba mu nzu, buriya akenshi uzagenzura usanga uri umukungu. Rero imbeba iyo zanze kurya ibiryo zikajya kwirira imyenda, abantu bahita batangira kwikanga ngo muri urwo rugo
ngo hari ibyago bigiye kubamo, ngo abantu bagiye gupfa. Ibi bintu birakora? Andika muri commentaire utubwire. Hanyuma hari ikindi, hari undi mugenzo naho abantu bakunze kwibaza cyane, ngo iyo umuntu aryamye ukabona arasinziriye ariko ukabona asa n'uri guhekenya amenyo, uwo muntu ngo bari kuganira n'abazimu, cyangwa se niba ari nka se wapfuye cyangwa sekuru cyangwa papa we cyangwa nyirakuru, ngo ubwo ni abazimu. Ibi nabyo wenda tuzabiganiraho by'umwihariko. Ikintu cy'abazimu ni ingingo izaza ukwayo, uburyo ushobora kwibaza ukuntu umuntu wawe yapfuye, ngo iyo umutekerejeho cyangwa ukamurota uba watewe n'umuzimu. Ariko watekereza ku muntu wapfuye w'umuzungu nka Pawulo, warota yakugendereye cyangwa se uri kumwe nawe, bikaba ari ibintu bitagatifu, ni ibintu byera. Warota undi muntu uvuga nko muri Bibiliya, ugasanga ngo ni amahirwe cyane akomeye, ariko wajya kugenzura ugasanga ni nk'umuntu w'umuzungu ugena mu mateka ya Bibiliya, ariko ni umuzungu. Ugahita wibaza se abazungu baje kwigisha ijambo ry'Imana, kuki bese bavuga ngo ntutekereza cyangwa ukarota uwawe wapfuye w'umwirabura azaba ari umuzimu, ariko waba wapfuye we ni umutagatifu, ni intungane. Ntabwo ariyo ngingo y'uyu munsi. Turi kuganira kuri mite, ndetse tuvuga no kuri ba bantu bavuga ngo iyo bagiye, cyane cyane bakunda kubivuga ngo iyo bimukiye mu mujyi wa Kigali, ngo hari igiti babanza guhobera muri Nyungwe. Bamwe bavuga muri Nyungwe, abandi bakavuga ntibasobanura aho ariho. Icyo giti bagihobera ngo bazagera i Kigali bifaranga ngo rekisuka. Akunda kubyitira abantu bitwa abashi, uretse ko abo bita abashi sibo, ubundi abashi ni abakongomani batuye aho bita ibushi, ariko hari abakunze kugenekereza bakavuga ko abantu baturuka mu karere ka Rusizi na Nyamasheke bitwa abashi, ariko ibyo ni mu buryo bwo kugereranya kubera ko ari abaturanyi b'abashi. Ibyo ngira ngo ni ibisanzwe, ntabwo twabyita igitangaza. Ariko bakavuga ngo uwo mushi wavuye iburengerazuba akarekera mu mujyi wa Kigali, ngo ahantu bakorera ngo usanga bafite amafaranga. Ubwo rero akenshi ngo hari igiti bahobera, icyo giti kibahe. Icyo giti, ibintu byo guhobera igiti n'indi migenzo nk'iyi turi kuvuga, ibi bintu birakora. Twari tuvuze rero ko umuntu uryamye ukabona asinziriye ari nk'umwana cyangwa undi muntu ukabona arimo arakenya amenyo, ngo uyu muntu ngo aba ari kurota abazimu, ngo abaganira na sekuruza wapfuye cyangwa sekuru. Ibi bintu ngo ni amahano akomeye cyane. Ugasanga rero ni imigenzo nyine ku buryo abantu babyibazaho si ibintu mu by'ukuri nibyo, cyangwa ni imitekerereze wenda ya gakondo ariko idafite umurongo. Hari undi mugenzo nawe cyangwa se indi mite ivuga ngo iyo ugize inzozi cyangwa se ukarota ukabona urimo koga, ukabona uri koga, ngo ni ibintu bisobanura ko uba uri guca ku mubiri, ku buryo ngo ibibazo urimo, ingorane wari ufite muri iyo minsi, ngo biba ari ikimenyetso simusiga ko uzazivamo amahoro. Niba uri umukinnyi w'umupira bucya ujya kuri match ukabona urimo koga, ubwo umupira muraza kuwutsinda. Niba ari igishoro ugiye gushora muri business investment, ukarota uri koga, ngo ni ikimenyetso cy'uko business izaguhira. Abandi bakavuga ngo niba ari urubanza ufite ukarota uri koga, ngo ni ikimenyetso cy'uko urwo rubanza uzarutsinda. Hari abandi bagenekereza ku cyo koga tugiye mu iyobokamana, akavuga ko umuntu ubwo yari ari kwihana ibyaha, ari gukira ibyaha. Abandi bakavuga ko nk'iyo urose ngo utera nk'indabo, ngo nabyo ngo ni ugukira ibyaha. Ibyo byose ni ibintu tuza kugenda tuganiraho kugira ngo dufatanye kureba ese ibi bintu ni ibintu bikora, ni ukuri abantu babyizera. Hanyuma hari ikindi kivuga ngo nk'umuhungu cyangwa umusore cyangwa se urubyiruko rw'umuhungu ndetse n'inkumi, ngiyo yituye hasi atunguwe, kwa kundi umuntu agerera akitura hasi cyangwa agasitara akagwa, ngo ubwo hari umukunzi we, sheri we, ngo uri kumutekerezaho. Akenshi n'ingaragu yitura hasi cyangwa ikintu cyamucika kiguye hasi, yaba ari umukobwa bati urashaka umugabo, yaba ari umuhungu bati urashaka umugore. Ibi bintu birakora. Hanyuma hari ikindi, ngo iyo umwana avutse afite amenyo akayavukana, bamwe bakunda kuvuga ngo ni amahano.
ku bibazo biravutse. Ibyo abakuru wenda baraza kutubwira, cyangwa se niba wegeranye nabo ubabaze utubarize uti ibi bintu mu by'ukuri ni ibintu bikora. Bakongera bakavuga ngo iyo umuntu abyaye abana b'impanga, ngo abana b'impanga bakaba badahuje igitsina, ngo mu kimwe umwe muri bo ashobora kwitaba Imana batarasaza cyangwa se batarakura, cyangwa se umwe mu babyeyi agapfa. Ibyo bintu birakenya ngo iyo badahuje igitsina. Wenda ibyo ni ibintu twanaverifiya, tugiye tuzi abantu b'impanga bagiye bavuka bagakura na gatoya bavanze. Ese ntitubona babayeho ugasanga impanga zirahari kandi n'ababyeyi bakaba ukabona barabakujije barabashyingiye. Ibi bintu mu by'ukuri birakora. Hanyuma hari ikindi, hari undi mugenzo nawo abantu bakunda kwibazaho. Uyu mugenzo uvuga ngo birasaba kwirinda kunywa amazi ya nijoro. Akenshi byakorwaga iyo ari nk'amazi unyweye ubyutse, ngo haragenda ayo mazi ashobora guteza ikibazo gikomeye cyane. Ugahita wibaza amazi yarari mu ijerekani cyangwa se muri water dispenser cyangwa se mu kandi kantu uyabikamo, kubera ko byutse ukayanywa, aya mazi ngo yakugwa nabi. Kutuzi ko amazi ari ubuzima, amazi mu mubiri akaba ari ingirakamaro. Bakunda kuyadekiriva cyane. Kera abantu bakiga za primaire na secondaire baravuga ngo amazi ni ubuzima, amazi ngo ni un solvant universel, ngo amazi, mbese ugasanga amazi akora ibintu bikomeye cyane. Ni kimwe mu bintu by'ingenzi bitangira kikaba ari icyo bitwara ubuzima bw'umuntu. Tuzi ko n'ibihingwa nabyo kugira ngo bikure bikenera amazi, ariko ngo amazi ngo nubyuka ukayanywa nijoro ngo uraza kuwukoza kirerego. Ese mu by'ukuri ibi bintu birakora? Hanyuma ngo iyo umuntu afite imisatsi yipfunditse cyane cyangwa se tuzi nk'amarende, uyu muntu ngo w'amarende iyo abashije kugira impano ngo y'ubuhanuzi, ubuhanuzi bushobora kuba mu buryo bw'iyobokamana cyangwa se bukaba ari ubuhanuzi bw'ubupfumu. Ngo uyu muntu iyo ibintu bimwadutseho afite iyi misatsi y'amarende, ngo akenshi ibyo akora ngo biba ari shuwadiri, ngo biba ari ukuri. Nanjye mwibarize, iyi misatsi y'amarende n'ukuri k'ubuhanuzi cyangwa se n'ukuri kw'ibyo umuntu yahanuye mu buryo bw'umubiri, byo twitaga gupfumura cyangwa gupfumaguza, aya marende araza guhurira he n'ibi bintu? Ibi bintu mu by'ukuri birakora. Hari ikindi kivuga ngo iyo inyoni iri kuririmba hejuru y'inzu, ngo haba hari ibyago bigiye kubaho muri urwo rugo cyangwa se muri ako gace. Ako numva nk'inyoni iri kuririmba, iri gusakuza, iri kugira gute, ngo hari ibyago bishobora kuba muri ako gace, ngo ni ibintu bikomeye cyane. Ibi bintu mu by'ukuri birakora. Hari ikindi bavuga ngo inyoni iyo zikoze migration, kwa kundi zigenda ari nyinshi cyane. Wenda ababizi muraza kutubwira inyoni nyinshi iyo zigiye bazita ngo iki, kuko inzuki nyinshi zigiye zitwa irumbo, inka zikitwa ishyo. Rero muze kutubwira inyoni nyinshi zo zigurutse bazita ngo iki ziriya nyoni ziri hamwe. Rero bamwe bakagereranya bakavuga ngo izi nyoni ngo zisigura nabyo ngo ko ari ikintu gikomeye cyane, ngo kibi cyane. Kandi ubundi tuzi ko inyoni zikunze gukora ingendo, kuko buri inyoni ishobora mu gihugu kimwe ikajya no mu kindi ikazagaruka mu gihe runaka. Hari n'ubwoko bw'inyoni udashobora kubona mu mezi runaka, ariko mu yandi mezi runaka ukazabubona bitewe n'aho ugomba kuba mu gihe runaka, bigendanye n'igihe sezo uko imeze cyangwa se ikirere uko kimeze. Hari undi mugenzi nawe uvuga ngo igikeri iyo cyinjiye mu nzu, ngo akenshi ngo kiba ari intumwa y'umugisha, ngo cyangwa inkuru nziza. Ugahita wibaza, iyo igikeri cyinjiye mu nzu gitaragurika gikanga abantu biruka bavuga ati nimukubite nimukubite, iyo ikintu kizanye inkuru nziza yihe? Ubwo ko iyi nibyo bita mite cyangwa se imigenzo. Iyi migenzo tuvuye ngo ibi bintu birakora. Ibi bintu njyewe mfite ku ruhande mpagazeho, ariko namwe yize kuba challenge cyangwa se ikintu dukwiye kwibaza. Kandi niba ubashije kureba iki kiganiro, nta kintu bigutwara kwandika muri comment uko tuba turi gusangira ibiganiro. Ntabwo ari ngombwa ko muza kubifata nko gushaka views, ariko nazo ndazikeneye, cyangwa subscription. Namwe ndabakeneye ko mukandaho. Ariko kandi igikomeye cyane
nicyo bita interaction. Dukeneye ku interacting, dukeneye kuganira kugira namwe mutubwire se mu by'ukuri ibi bintu turi kuvugaho birakora. Hanyuma rero kandi guhobera igiti, abantu ngo kubo hirya ngo hirya ngo yishya ngo bahobera igiti, igiti ngo bagihobera ngo ifaranga rikaboneka. Mperutse gusanga abahungu bahobeye ibiti, ariko ibiti bari bahobeye kwari ukugereranya n'abonye igiti cy'umubyimba munini cyane, hanyuma abonye igiti cy'umubyimba kinini aravuga ati reka ndiyo ko nagifunganya. Bihita bituma ntekereza cyane, biranyibutsa ndibaza ibi bintu by'imigenzo yo kuvuga ngo abantu bahobera igiti ngo bakabona kashi. Ibi bintu si ugupfumaguza? Bigenze gutyo se hari utagihobera? None se ko umupfuma kurangira ngo ugenda uhobera igiti, wamugenzura ugasanga ni umutindi, cyakora we akagushyiraho amakondisi ari imbere bitazashobora. Hari umuntu wigeze kumbwira ngo iyo ugiye kuvura umuntu ibintu utizeye ko bizakira, ngumuha amakondisiyo ngo atazashobora, ugasanga niba umuntu ashishwa nk'ibirenge hari agiye kubyivuza, hanyuma baramubwira bati byari mu buvuzi bwa gakondo, bati ujye ushyira amaguru mu mazi nibura iminota 40 mu gitondo na nimugoroba indi minota 40 uyashyire mu mazi ashyushye, ngo hanyuma saa sita ngo unywe litiro 8 ngo za mazi y'akazuyazi. My friend, ibi bintu ninde wabishobora? Ese iki gifu cyajyamo litiro 8 z'amazi, iyi minota 40 uri concentré, ni hane n'umupfuma kubwira ngo uzafate inkoko y'umweru cyangwa y'ibara rimwe ngo uyogoshe, ngo numara kuyogosha ngo yice ukuguru ngo ariko utayishe ngo yizane mu gafuka ngo yimuzanire. Ibyo bintu by'abantu nibwo bizakora. Cyangwa bakubwira ati noneho rero indwara urwaye nta kindi cyayivura uretse umutima w'isenene, ugenda ushaka umutima w'isenene ngo n'ingonera z'urushishi ngo uyu muntu ngo azahita akira. Ibi bintu si ugupfumaguza, we nyumva ko ari kukubeshya. Mu by'ukuri ntegereza ko nje nta giti umuntu yahobera kugira ngo abone ubutunzi. Reka turebe no mu buryo bw'iyobokamana. Ese hari indi migenzi abantu bagiye bizera, iyi migenzi ikababera uko bayizeye? Urebye nko mu isezerano rya kera hari ahantu wasangaga inyama zimwe na zimwe abantu bazirya, izindi bakabuzwa kuzirya. Ugasanga nk'ingurube, nk'inyamatungo magufi, mbese ugasanga hari amatungo abantu batemerewe kurya. Iyo nayo wasangaga ari imigenzo ya kera. Hari n'ahantu Adamu na Eva bamaze gukora icyaha, Imana ngo yabambitse imyambaro ikoze mu ruhu rw'inyamaswa. Urwo ruhu rw'inyamaswa bikaba cyari ikimenyetso cy'uko kugira ngo bakire ari uko hagomba kumeneka amaraso kugira ngo urwo ruhu ruboneke. Nicyo twita igitambo. Ugasanga byasabaga ibitambo. Izi mite wasangaga inshuro nyinshi zinakora, tugiye mu iyobokamana cyangwa se muri Bibiliya, urabona ko nano nk'imigenzo yo gukaraba intoki. Urebye nko muri Yohana ibice 13:5 kugeza ku 10, nano Yesu yakarabije ibirenge abigishwa be. Ibi ngibi ngo byari ikimenyetso cyo gutungana ku mutima no ku mubiri. Ibintu bakaba barabikoraga bagiye kurya, kubera ko nta muntu utarakeneraga kurya. Nyamara ubwiye abantu ngo mujye mukaraba ibirenge n'intoki bishobora kugorana, ariko kubyibuka byagorana. Ariko bikomatanije no gufungura, abantu benshi usanga badashobora kwibagirwa ko bari buze gufungura. Niyo mpamvu iri mu migenzo nayo yabagaho. Ariko nk'umwanzuro cyangwa se conclusion, ibintu byose biba kubera kubyemera. Inshuro nyinshi ntekereza ko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera ni ukumenya udashidikanya ko ibyo utareba bitazabura kuba. Ni ukuvuga iki? Ibintu uburyo byemera niko bikubera. Hari umusaza umwe warwaye imitsi agahora abwira abana, ariko hari ukuntu buriya abantu bakuze ashobora gutangira kubabara ahantu runaka, buriya mu bigendo ushatinga down. Ni nk'uko n'ibindi birimo bishobora gusaza, burya n'umuntu arasaza ugasanga umubiri uragenda ushatinga down rwose ntukora neza. Noneho ari nta bintu umuntu arwara kubwo ashaje kwa muganga bakavuga ko bitavurwa, ari ikibazo cy'imyaka gusa. Ariko iyo umuntu aramye nta nubwo mbyita ikibazo, ahubwo ni umugisha wo kuba umuntu abaramye.
ubwo rero ari umusaza umwe wavuga ngo ararwaye, ngo abana banjye se ngo banze kunjyana mu cyuma, ngo bajye kuncisha mu cyuma ngo ndebe uko bimeze. Ariko kubera ko bari barabonye amakuru y'uko ari impamvu y'izabukuru, umusaza baravuga ati kugira tumufashe reka tumujyane i Kigali. Umusaza bamujyana i Kigali ahantu kuri hari etaje, bamushyira muri asanseri. Nabonaga asanseri iyo ukanze uburyo izamuka ubu hari feeling uba wumva, no kuburyo uba wiyumva. Barongera bakanda muri asanseri, asanseri iramanuka. Urabona igeze ahantu hamwe igiye gustopa wumva sekusi, wumva sekusi. Umusaza akajya byumva, yumva ibintu bidasanzwe. Ageze hasi barakingura ati muze uriyumva ute ko kiriya cyuma tubize neza ko kivura. Umusaza atangira kwinanura ati yo ati iki cyuma rwose ati nari nararengeye bana banjye murakoze. Ariko indembe ni nyinshi, tinarebye bariya abantu bari bipakiyemo muri kiriya cyuma yete urye nabonye n'abakiri batoya, tinabana bateruwe. Tereka mbabwire ati indembe ni nyinshi, terwa kiriya cyuma ati numvaga ikintu kifata mu mugongo gise kivamo, tiburi uko cyagendaga gihagarara niko numvaga buri rugingo rugenda rugororoka. Ibintu rero hari igihe usanga binaterwa n'imitekerereze y'umuntu cyangwa se no mu mutwe w'umuntu, ugasanga uburyo ufata ibintu uko bidashoboka, ugasanga ntibigushobokeye nyine kuri wowe. Ariko mu by'ukuri uramutse ubyizeye ko ari ibintu bishoboka, bikaba byakubera impamo. Rero uburyo wizera ibintu, ari ahantu twize secondaire habaga umufrere yitabye Imana mu ruhiruko ridashira, yakunda kuvuga ati ariko mwabana bwari uburyo bwo kudukangura mu mutwe kugira ngo abantu bivanemo ko babaroga, abantu bivanemo ko ashobora kuba ari ibintu bamutumye. Hanyuma uwo mufrere akatubwira ngo tuzamuhaririza abantu muvuga babaroga ngo muzabanyoherereze mu bandoga. Niko yatubwiraga. Ariko tukumva nyine ibintu biteye ubwoba cyane, ibintu biteye ubwoba cyane, tukumva umuntu azikoraho tukumva ni igitangaza. Rero hari uburyo umuntu aba yemera ibintu cyangwa se aba yizera ibintu, ugasanga inshuro nyinshi binamubereye ukuri atari uko ari ibintu by'ukuri. Hari umugabo yize akina komedi, arimo akina role, ajya kuri stage ari bukine role yo gupfa, bamuzingazingira mu bintu gutya bagaragaza ko yapfuye, ahita apfa kuri stage koko, bitewe na feeling cyangwa se vivacité cyangwa se uburyo ibyo bintu yabyiyakiriyemo, yabyiyumvisemo, yabyemeye, yabyizeye. Muri icyo kiganiro Ojijuka tujya tuganira no ku zindi ngingo zise n'iziri challenging, ariko zigaruka ku buzima rusange bw'abantu, zigaruka ku mibereho y'abantu. Ni gute umuntu ashobora guhobera igiti, icyo giti ahobeye ngo bigatuma amafaranga azayabona, ngo bikazamuhira, bikazagira biti. Ahantu aho ushobora guhura n'umuntu ugusanga naragukanze ati ngiye musubiyeyo, timaze iminsi mbona byaranze, ibyo ngerageje byose byanga, tinsubiyeho guhobera cya giti. Ntekereza ko babandi dukunda kubivugaho, umuntu agize assumption yavuga ko iyo uvuye ahantu kure ukajya ahandi kure, ugomba no kuzamura uburyo bwo kwiyadapta ugakora cyane. Ariko n'uvuye hafi nawe agomba gukora cyane, kuko gukora nyine niyo mibereho. Abantu iyo udakora nyine biba ari ibintu bigoranye. Bisaba ko umuntu akora ubushobozi bwe, akoresha ubushobozi bwe bwose, imbaraga zose, ubwenge bwawe bwose, n'umutima wawe wose. Ibyo ubasha gushobora, ntubwire ubwonko bwawe ko uri weak, ntubwire ubwonko bwawe ko uri faible, ntubwire imitekerereze yawe ko ntabyo ushoboye, ahubwo ukizera ko ushoboye. Ugakora naho ibigendanye n'amamite ni byinshi. Tuzongera dufate indi season, ikindi cyiciro, twongere dusesengure turebe ese ibi bintu mu by'ukuri birakora. Niba ufite experience kuri byo, andika muri comment utubwire uti ibi bintu birakora, none tureke ibi bintu ushobora gukora koko. Ariko icyo nemera cyo, kwizera k'umuntu, uburyo ukwemera kwawe, uburyo wemera ko ibintu bishobora kukubaho, uburyo uhakana ibintu ko bitakubaho, bishobora kugira ingaruka ku buzima bwawe. Ikintu ukaba wakirema kikabaho, cyangwa se ukaba wagisenya kandi cyari kiriho. Je ni urwo ruhande ndiho nka Emmy. Wowe rero uko byumva nawe waduha commentaire ukabyandika. Ni handi muri Kisaya TV, turacyabakunda. Ni ibindi biganiro byacu nakagaruka, dukomeza kuba ibiganiro by'uruvange. Hari igihe tunyuzamo tukababwira n'ibiri kubaho, kubera ko hari ikintu bita ingobyi. Iyi ngobyi turimo tugomba kuyimenya. Ingobyi turimo ni iyi si, niyo nishe ekologike yacu, niho tubarizwa. Ibibera ku isi rero uba ugomba kubimenya, uri supposed kumenya ibiri kuba. Niyo mpamvu twizemo tukabwira n'amakuru ari ku banning, inkuru ziri ku banning,
ibintu biri kubaho, ibintu ushobora gukuramo isomo. Niyo ngo twavuze ku muntu nuko ibintu inkuru ziri kumuvugwaho nuko aba ari amasomo akomeye cyangwa ibintu abantu bashobora kwigira kuri izo nkuru ziri gutrendinga. Rero mukande kuri subscribe, like and share. Ndagushimiye.